Wanganziza gihugu cyacu buje misozi ibiyaga n'ibirunga mugiduhetse nahoranisha reka tukurate tukuvuge ibigwi wowe tubumbiye hamwe twese abanyarwanda uko watubyaye berwa sugira singizwa iteka horana imana murage mwiza ibyo tugukesha ntibishyikirwa umuco dusangiye uraturanga ururimi rwacu rukaduhuza ubwenge umutima amaboko yacu ntibigukungahaze bikwiye n'ugutera imbere ubutitsa abakurambere b'intwari bitanze batizigama baraguhanga uva mu bukombe utsinda ubukoroni n'amatsi bihugu byayo guje afurika yose ndonduraganje mu bwigenge tukomeye uko turi twese komeza imihigo rwanda dukunda twagurukiye kukwitangira rw'amahoro asabe mu bagutuye wishyire wizane muri byose urangwe n'icyakutera imbere uhari umubano n'amahanga yose maze ijabo ryawe riguhe ijambo Link.